ese gaga ufite umukunzi ni cyane rwose ndamufite wow ufite urukundo ni cyane rwiza cyane rukomeye rutari runo rwo muri filime atari nkuru nguru rukunetesha umukunzi wanje wenda mbivuze iyo turi kumwe muhereza keza zose wow kuva kuri 0 kugeza ku 100 nashakaga kumubaza nibe muri we agira urukundo ariko nyine ese samukunda bakurije ndabize urankunda se byo mbere uko agira icyo kubaza we niki ubona kiri romantique kuri gaga hari amakosa yagiye baho kenshi muri sinema nyarwanda tukajya mu casting henshi yego ukaba wiyumvamo ibintu shamwa katitse aho yimba mibintu gahunda z'u Rwanda gasaba filimu zigatara kuri 5 mumaze kumenya ko tubagezaho amafilimu atandukanye ya hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda by'umwe ariko numwe ari kuba filime nyirankotsa ica kuri chaîne n'ubundi rwagasaba filimu zi yego tugira gushyitwagana n'abakinnyi bagiye batandukanye muri filime kuri uyu munsi ndi kumwe nuko bizaba Leonce ndetse na Daniel Gaga nabakinnyi muzi muri filime nyarwanda abenshi mwarabatinye cyane bitewe n'aba director bagiye babandi cyangwa se abanditsi bagiye babandikira filime zigiye zitandukanye ziganjemo ubugome ubundi bumoso bwanjye hari Gaga Daniel Gaga uraho neza muraho ukomeye cyane ndakomeye Leonce nawe uraho neza ndakomeye navuze izina rya uri imyoza nivuze nabi oya ahubwo wagira ngo egoko so wa repesi gihe kingana iki muri byamamare nishimiye kongera kubacya n'umundi n'uyu munsi nanone kuba ndi kumwe namwe Gaga wambaye bote wambaye jeans ndetse na t-shirt nk'abagoronome ibintu bisobanuye kigura kakanya icyo bisobanuye bigaragaza akazi nuko nari ndimo guhinga guhinga bisobanura guhinga ukazaneza icyo nari ndimo rero byara akazi ndimo guhinga bo ni no guhinga mu buzima busanzwe noneho hakaba no guhinga muri sinema nahingaga mu buzima busanzwe ndimo gukorera amafaranga nuko uvuga ngo aho ugiye hose akazi ubugiyemo kareko kose uburimo guhinga waba utwaye imodoka waba uri muri banke waba uri mu icyo cyose urimo guhinga so nani nani mu guhinga ariko nanahinga muri filme nyirizina muri script murakoze kuri Leonce cyangwa se nyirankotsa wambaye nk'urubyiruko inkweto nziza kandi cyane ipantaro nziza kandi cyane ishati nziza kandi cyane sakoshi nziza kandi cyane bari barasa neza mbere na mbere watekereje gute kwambara gutya uyu munsi kuba nambaye gutya nyine nkuko bivuze nigeze nk'umwana muto yego niko script ibivuga nawe urabibona udusanze kuri tere yego ubwo uyu mugoronome uyu mukire cyane ufite ubuhinzi bukazi yego ari kunereta nk'umwana muto umwana muto yego tukiri aho gatoya niyo projet ya mbere uhuriyemo na Gaga Daniel abenshi bazi nkangenze muri filime nyarwanda abenshi bamuzi nk'umukinnyi cyangwa se bamuzi nk'umugome reka nkoresha iyo mvugo ndetse nawe bakuzi nk'umugome kandi kazi ku bikorwa runaka ugenda ukora bitandukanye wakire gutegurira muri projet imwe na Gaga uzwi nk'umugome ntabwo ntenye kuvuga uwa mbere mu Rwanda muri filime nyarwanda nyine ikibazo cyawe nuko nawe uri kubishyigikira nk'umugome ariko urabizi nyine ko ariko script ibivuga yego ariko mu buzima busanzwe ntago ari umugome yego cyangwa se nange mu buzima busanzwe ntago ndi umugome kazi yego nkuko ubimbajije guhura nawe yego byanshimishije cyane yego ku bakunzi ba filime nyirankotsa barabizi umugore nyirankotsa nyine yigize ishyano yego njya nkunda kubifata nkabitandukanya ngatandukanya nyirankotsa na Leonce yego nange mbonye nyirankotsa ntera ubwoba yego
no umugore ufite abagabo se bamaze kuba bangahera ni benshi yego ariko rero sase wo banzane yo ngo umugabo mfite yego uko amwise umugome ariko je simwita umugome yego mubona ko rure baba bamuhaye ayikina neza neza yego yaje rakubitana na wa mugore wigize ishyano nyirankotsa yego sha nyirankotsa yati yego ariko rero agatonje nka Leonce yego uhura nakaga byanshimishije cyane umukinnyi mwiza cyane yego okay reka nsubire inyuma gato cyane wenda yaje muri sinema mbere yawe niko biri bona mubonye kuri televiziyo mbere yo kwenda wotegeza kujya muri filme wakiriye gute cyangwa se wamubonaga gute wowe ukimona muri imbere kuri ekara yawe gaga cyangwa se nginzwe umubonaga gute wowe nkari wonsi arakoze cyane ndumva filme ya mbere namumenyemo ari ikigeragezo cy'ubuzima yitwa ngenzi yego yemwe mwuka byaramo uretse ibintu bya sinema narabikundaga cyane tureke na filme zo mu Rwanda n'izindi narazirebaga kuko nange numvaga mfite ishyaka ry'uburyo nashobora kugera muri sinema yego ariko nareba uwo mugabo nyine imbere ya televiziyo nice ndi kureba filme nabonaga ari umugome yego ariko kubera ntago narabikundaga ariko nari ntarasobanukirwa sinema ikorwa iti yego shankumva n'umugome yego akagutera ubwo ariko n'umugabo mwiza yego ati n'umugabo mwiza gaga wakirega gute kubona rubanda bakwita umugome ukiri n'umusore taranarongora uvuga ati wenda hari inzira zimwe n'izimwe shaka kuba byazatangiye wewe ubwe wakirega gute kubona rubanda bakwita umugome ugende kuri script zeri yanditswe bakinye kandi neza cyane ndabanza nanakunyomoze ntago narongora eh urakoze cyane ngako no kugukosora ntago no kunyumuza ntago abeshye kuko ntago bise so ubwo ndagukosoye hanyuma jeho kugite cyanje ni ibintu byambaye inshuro nyinshi cyane nahuye na byinshuro nyinshi cyane haba mu kazi gasanzwe nkora haba mu uretse no kuba ngenda mu muhanda n'abakinnyi hari nk'amafilme twajyagamo tugiye nko gukina abakinnyi b'ubwabo bakantinya umukinnyi ntisanzure bikaza kuba ngombwa yuko nza kuza gukora icyo bita body chemistry nkaganira nawe nkamwisanzuraho kugira ngo aze kumva yuko nta n'ikibazo bivuze yuko iriya ino role yanjye nkora ntago navuga ngo ni muri filime imwe cyangwa ebyireshate zingahe zimaze kuba nyinshi cyane biterwa n'ibintu byinshi biterwa na acting n'imvugo yanjye uburyo mpindura isura ibikorwa imvugo aho ngo abantu bakaba bareba iyo mikinire n'ibikorwa bakaba babitekereza yuko ndi nk'umuntu w'umugome ariko sinzi uburyo nabisobanura wenda hari imikinire ukina ikagukurikirana cyane yishoboye hari umuntu ushobora gukina twabonye amafilme menshi umuntu agakina ari nk'indaya kandi mu buzima bwe busanzwe ari wa mukobwa w'umwari w'umukobwa mwiza witonda ufite umutima uvuka muri famiye nzima ariko ugasanga biramukurikiranye ukuntu ni nk'ibyo ngibyo byo nkora ino role yanjye nkora nkunda ugasangira nkurikiranye abantu banegeje ko ndi umugome batekereje ko ndi umuntu mubi uhuye nanjye mu nzira akabifata ukundi niba ari nk'ukuntu ko njye ngenda wenda mu muhanda niba ndimo kugenda n'amaguru umuntu ahuye nanjye just kuko ntavuganye nawe of course ntago nagenda seka mu muhanda ntabwo ushobora kugenda wasetse watembagaye mu muhanda nta muntu muri kumwe kereka wenda ndi kumwe nawe ukambwira ikintu gisekeje turimo tuganira nkagenda seka ariko ntari niba tutari kumwe uzengere seka noneho umuntu yahuye nawe rero ahita avuga ati gaga kwa kundi mumubona muri film ni umugome yagenda ahekinyamenyo kandi nta niyo wanahekenye mama ubunagira muhana n'imekinyamenyo nabanasaze n'ubunabamekinyamenyo ndeko
So umuntu uko akubonye ahita bifata uko nguko akavuga ati nuko nguko ameze ni iki ariko byose ni sinema ibyo ari byose turimo turasatira ahantu hazima aho abanyarwanda bazasobanukirwa yuko character mu gifaransa umuntu ashobora kwihindura ikindi kintu kugira ngo yigishe kanaka yuko kino kintu umeze gutyo thank you kugira ngo ahindure ingeso izo zo yarafite zimeze nk'izo ndimo gukina ahinduke abuntu muzima nibyo nibyo bintu turimo turwara nabyo ibyo igihugu cyacu gihora kigisha mu ministeri atandukanye kugira ngo duhindure ikintu cyo nakundiye by the way nogiye nkasubiyeho gatoya ikintu cyo nakundiye ino projet ya Nyirankotsa ariko nongera no kubabazwa nuko nayijemo nyuma nakagombye kuba narayitangiye ndaza kuza kubaza producer wayo na director wayo wenda baze kuza kunsobanurira bambwira impamvu ariko nakagombye kuba narayijemo mbere kuko narayikunze by the way irigisha umuntu ushaka gukira indwara runaka cyane cyane ibintu by'amafamiliya yareba iyi filime uri umunyamakuru nushaka ubijyana ahantu hose ushoboye umuntu ushaka gukira indwara ushaka kumenya ibintu bizima byigisha areba iyi filime kubera yuko ntabwo ari kwa kundi wenda ntabwo ari publicity ni mu gukora oya nuko nasanze muri no filme harimo ibintu byinshi cyane ni script ihamye mu byukuri ntabwo ari za script nsanzwe nkora zinyishura n'amafaranga menshi cyane zigira zimeze gute zihambaye iritonze icishije bugufi ariko hari n'inyigisho irakwigisha ugasobanukirwa ari cyo kintu nakubwira ngo mugende mu bitangaze mwebwe abanyamakuru gye ntago ni umunyamakuru gye ndabikora niba mushobora kuba mwabitangaza mukabigeza handi please do it kuko ni filme nzima imana imfashije ikampereza nk'ubushobozi na itera inkunga ni ukuri pe na itera inkunga kubera yuko irigisha nubona abantu batemanye imitwe hariya umugabo yishe umugore we umugore yishe umugabo we biba byaturutse hariya ntabwo bituruka hano horoheje bituruka bagenda baganira bigahera hasi bakagenda bazamuka ugasanga bakakubwira ngo kanaka yapfuye yishwe n'umugore we yishwe n'ikishwe n'umugabo we yishwe n'ikishwe n'umuhungu we yishwe n'ikishwe n'umukobwa we ahandi hantu bihera so yeah nyina ngo igirebye mu maso ya gaga ubona yabasha kuba umusore romantic bikamukundira ongera umurebe mu maso okay reka mwitegereze urebe neza nawe sindi bumwite gaga yego hano ndamwita sam yego sam wawe sam wanjye rero yego usko ntakunda umugabo watsindiye umutima wa Nyirankotsa Nyirankotsa muze arakunda cyane yego cyane pe munsi wa mbere duhura yego nari mu nzira nyine nitemberera ubwa yandirimbo yego yemba n'umuhungu mwiza kubona nk'uyu mubona yego gira amahirwe yuko amvugisha bumva nanjye ntago nari ko kwirariza bimwe by'abakobwa yego ndetse nyine kuko hari icyo atazi nyine wihangane ntago nabivugira hano yego sibyo ntabwo narimena hari umunsi nzarimena okay rero ntibazarebe ngo ni umunyamahane umuhungu yari mu rukundo ewa nararufiringa muzabibona muri iyi filime Nyirankotsa aho muzatangazwa no kubona umugore Nyirankotsa yaryamye mu gituza cya Sam mumenyereye kwa kundi mumuzi yego Nyirankotsa atari gukokereza yego ahubwo ari mu rukundo yego umugabo uzi gukunda cyane rero watsindiye umutima wa Nyirankotsa wow yego gaga mu gihe wahuye na Nyirankotsa ni igihe wenda kitari kinini cyane niki wabonye muri Nyirankotsa cyangwa se muri Leonce nk'umukinnyi wa filime nyarwanda
aho ngaho je nawo bwa mbere na mbere mpura nawe byari muri casting naramu castings muri filme yari giye gukorwa ikintu cy'ambere nashoboye kubona nuko ari umukinnyi ntago namubonye nka nyirankutsa kuko nyirankutsa yari tari yabo mu bantu ba mbere bafashwe yarari kubera imikinire ye gukina neza ko ari umuhanga ubuhanga burya ntabwo ikintu cyaje cyose kigaragarira kigorana kugaragara kandi gihari ku giti cyanjye nanamukoresheje n'ibintu bikomeye ndimo kumukastinga naramugoye cyane kuko icyo nashaka kugira ngo mbone neza ya ntuza ye isohokemo muri we ya acting nzima nyimubone yabanje ku nko kwifata abanza kubyihererana aravuga ati reka nifate ngaragaze dukeya kandi burya yugaragaje dukeya biba byapfuye ndongera musubirisha mu ndamubwira nti subira hariye ndagushaka kumperiza ibyo ngibyo mbona ufite so there was that ndamwita there was ntabwo ndi buvuge nyirankutsa ni umukinnyi mwiza nza nkasanga ari we mukinnyi director yateguye yuko ya castings akabona yuko ari wo tuzakinana byarashimishije kora ko narisanzwe muzi nkasanga abanzi ko afite ubuhanga n'ubushobozi byarashimishije kuko bangezaho script y'ibyo nzakina babingejeho mbere ho gatoya kugira ngo nshobore kwitegura maze gusoma ndimo gusoma script ngiye kujya kubona mbona uwo muntu ariko ntago narinzi wari we nta n'uburenganzira nifite bwo kubaza ngo uwo muntu n'indi wundi kuki mutamumbwira kugira ngo nze muzi ntabwo ubwo burenganzira bubaho ariko maze kuhagera banyeretse bati nuriye of course nahise numva niruhukije hari uko kira n'umuntu akakuvuna akakuvuna bavuga bati gutya akagenda hariya bavuga bati hano akagenda hano bavuga bati act ngo sorry bavuga bati action amaso yibere muri kamera bavuga bati cut akavayo ukibaza uyu muntu ni mukinnyi bwoko ki ariko byarashimishije nasanze ari umukinnyi mwiza urashoboye nyiramutsa iyo urakaye muri filime cyangwa se iyo kankoresha iyo mvugo uri kwisararanga unyihanganire akenshi ugaragaza amarira cyane avuye muri wowe niki utekereza gituma amarira yawaza nihe memoire iza muri wowe ituma amarira yawaza kuko si buri muntu wese utekereza kurenga itarira biva kuki kugira ngo amarira yawe aze rubanda abone ayo marira yawe kandi ya nyayo akoze nyine utinye kubivuga ngo ndi kwisararanga ushaka kubivuga ngo ndi gukokereza kuko nitwa nyirankotsa yego niko umwanditsi yanyise yego ariya marira rero ntari ndi banga nkoresha yego iyo bampaye script yego ndayisoma ngasoma uko uwo mubyeyi azaba ameze cyane cyane ko nyirankotsa ikimvugaho ndi umugore udashoboka yego ariko ubu ngubu aho nyirankotsa igeze bazayibona ibihe ndimo utabona nagize amahirwe yo kubona Sam yego Sam uyu reka ntavuga filime mutarayibona yego igituma rero ya marira za nta kindi iyo namaze gusoma script yego nkunda kubivuga kenshi ni murare wonse yego nkamushyira ku ruhande yego ashyiramo nyirankotsa none iyo nshyize mu nyirankotsa hahantu hateye agahinda bita numva hankoze ku mutima iyo hankoze ku mutima nyine amarira araza bita mbifata nko mu buzima busanzwe nta yindi mbaraga runaka cyangwa se nkuko mbajije ngo ibindi bintu natekereza bishobora kuba byandiza oya ntabyo nibe bambwiye ngo nzaba nicaye ndi gutekereza riri yanciye inyuma yego
abantu benshi mwarabivuze aho umwana aca nyina inyuma kugeza igihe umugabo amubwiye ngo kiriya cyumbura kivamo kigemurire yego iyo ni inkuru nubwo waba uri umugore w'umunyamahane gute urayagere ku byanga bikunda uragira umubabaro ku mutima amarira arasa yego yoke gaga hari iyo urakaye hari umutsi ugaragara mu gahanga kawe cyanabyo babiye cyane kundi sura umutsi ukirega mu gahanga ubu ngubu ntago ufite ariko akenshi urakaye hagaragara umutsi mu gahanga kawe uzanwa n'iki cyangwa utewe kugyangura umutsi ugaragara mu gahanga kawe ubu uri kumwenyura hawo nta mutsi uri mu hari umutsi mubona uri mu rukundo nta mutsi urabushaka se umutsi ushaka gutuza no gushaka urabushaka se wahituza Je nguza na yo nguza amaya mafaranga. Ako dikumba na gwa mafaranga uzana umutsi najya amafaranga ndeshi. Yego. Nanje mite mvuga nurabona rwose. Uko uriya mutsi ni uwa kazi. Yego. Ariko umpa amafaranga urya. By the way, okay, nejo byara kuganira. Uriya mutsi birakunda iyo ndimo gukina ushatse kurakara birakunda yuko nihindura. Kuburyo hitubona yuko ndi umuntu kandi bigakunda ntago ari ibintu bimvuna ni ibintu giye ubwanje mbwira ubwonko bwanje nkabubwira nti ihinduka bigahita bikunda umutsi ukire cyane rwose cyane dusa nkabugana ku musozo ni ikibazo kimwe kuri buri muntu umwe wari ufite icyamatsiko kuri gaga nagagara cy'amasuka kuri Leoncie. Ladies first. Reka mpere kuri Leoncie. Ikibazo cy'amasuka kuvuze kuri gaga ni iki? Tujye tunasoza. Gaga koko cyangwa se ivuga nk'ikintu kimwe kwibuze. Afite ikibazo. Ikibazo? Yego. Ikibazo nendaga kuzamubaza duhuye. Urumva bwa mbere mpura nawe twahuriye muri casting. Yego. Kandi uri muri casting, bantu mwaje muri casting murabizi. Yibona abajaji bicaye hariya. Ha. Bona noho bari na benshi cyane ari ba bantu bakazi. Numvaga ikintu nzamubaza ngize amahirwe yo guhura nawe. Yego. Tutari muri casting. Yego. Cyo nendaga kumubaza namaze kukibona. Nashakaga kumubaza nibe muri we agira urukundo. Ariko kwari kunkunda muri iyi filime rwamaze kunsubiza kuki bitabara akazi oya bigaragare ko ari samu ariko abose okay ngana ubwo nashaka ko nyimubaza reka nyimubaza ariko nyine ese samu ko ndaba gukurikira ndabizi urankunda sibyo sibyo unkunda nka samu ukankunda mfite n'irindi zina rishya ari bubabwire muzaryumva muri filime Shiri wanjye yaje ampereza urankunda nka nyirankotsa nanjye ndagukunda nka Sam ese gaga ufite umukunzi ni cyane rwose ndamufite wow ufite urukundo ni cyane rwiza cyane rukomeye rutari runo rwo muri filime atari nkuru nguru rukunetesha umukunzi wanjye wenda mbivuze iyo turi kumwe muhereza keza zose wow kuva kuri 0 kugeza ku ijana ndanumva nanifuza no kuyirenza ndabikunze cyane ndabikunze nkurikije urukundo uri kumpereza muri nyirankotsa uri samu kandi ari filime ari by'akazi turimo wa mukobwa we uri gukundwa na gaga ufite amahirwe kwiyega uri umunyamahirwe cyane kuko aragukunda arabivuze mbere yuko agira icyo akubaza we niki ubona kiri romantic kuri gaga sha dekatko yewe aho ndifashe se ndifashe nuko nuva bigoye buri hari gihari umva nanjye niyo mpamvu ntakikubaza ndifashe ikibazo kimwe kuri gaga kuri Leonci tiyutino sonzi ikibazo namubaza ntabwo ndi bujye mu bintu biri kure niki uteganyiriza iyi mpano yawe ese yo uyibona urabona irimo kugana hehe
ese niki kintu wasaba ubonye nk'umuntu wagufasha ikintu cyafasha impano yawe kuzamuka wamusaba iki ajeje ibintu bimaze ku mutima none ugiye kurira ndumva bimaze ku mutima no kuvuga ngo ndi kubona urira aretse namwe wabaye mukatinze namwe uretse akariga koko urakoze kumbaza gutyo hari amakosa yagiye abaho kenshi muri sinema nyarwanda tukajya mu makasting henshi yego ukaba wiyumvamo ibintu shamwa katinze kawo yimba mibintu ukaba wiyumvamo ibintu yego ngiye mu buzima bwanje tukunda sinema yego cyane cyane pe cyane yego nagiye muri casting nyinshi kagira amahirwe yo gutsinda kuyobaye casting akaba yansanga akambira ati wenda ati mbese nkanabibona ko nanjye natsinze nubwo amanota batayaduhaye nkakurikiza ibisubizo cyangwa se uko washubije ukabona abajaji uko babifata bikampa icyizere ko nshobora gutambuka muri iyo filime yego ariko kenshi amahirwe sinyabone yego cyo babaga bagenderaho mu magambo make ikintu nasaba umuntu cyangwa se abantu bari mu nda ya sinema neza bari muri sinema neza bakurikize uko babona umuntu abishoboye nabarebere ku bindi bintu uko umuntu abona ashoboye umureka akora icyo ashoboye yego icyo nasaba kubona impano yanjye hari n'ibindi nshoboye atari ugukina ari kwandika film hari n'ibindi nanjye mbonye uwo mwanya natambuka impano yanjye nkayigaragaza yego reka mbashimire babyeyi felicitation kwa ganga yego reka reka mbashimire cyane mwebwe mwembi kuba mwemeye ko tuganira mukaganirira abanyarwanda muri rusange byinshi bibaza kuri wowe byinshi bibaza kuri uyu nguyu yari incamake ikubiye mu kiganiro ku cyiza kandi kinarambuye kuri gaga ndetse na Leonci bari biranashimishije cyane kuba mwarahuye na mbere ubu castinga muri castinga kuninyuzura nyirankotsa 33 atundi yakuninyuzuye gute yararinyuzuye nyine okay kasubire muri mudu nubwo warushoje ikiganiro yego casting yararinyuzuye yego cyane pe aranampabura yego ariko nkuko yabivuze yego nari namutinye yego tinya n'indi team yari aho ngaho bari abantu bakanganye bari benshi kandi nari nkiri umushyitsi muri sinema yego ariko we bitewe nuko yambonaga abandi batangira kwandika aravuga ati oya garuka hano yego kuki bari bampaye ngomba gukora arongera ambira ati bikongera ukore iki icyo nari nkoze bwa mbere arambira ati icyo kireke ndabyibuka yigeze kuntungura arambira ngo imagine ko ufite abana babiri b'abahungu bakunaniye yego uri umubyeyi wumvise ko umugabo wawe yarari hanze yego yaraje mu Rwanda kandi ufite abana bakunaniye indege ikoze impanuka ese uri bubigenze ute hagati y'abana ibyo nakoze nyine nicyo cyatumye avuga ati bose ikindi nahoraga mvuga nti wazampuza na gaga yego ndashimira umwanditsi ngashimira wakoze casting yego akampuza na gaga nishimiye guhura nawe kuri tele wow ndabyishimiye cyane nzwiye nk'umugore w'umunyamahane muri iki gihugu gagazi azwi nk'umugabo w'umunyamahane yego ariko iyo babonye dukina neza badufata ko turi abanyamahane ariko n'ukuri nta mahane ngira ndi umubyeyi utuje mbivuga kenshi ariko pe uyu mugabo ni umuntu mwiza uko mumubona siko ari umutumira kuri tele ntago aza gukina gusa atanga inama nyinshi nishimiye guhura nawe Imana iguhe umugisha n'uwampuje nawe Imana imuhe umugisha reka mbashimire babyeyi yego.